Murakaza neza ku channel ya CAD/CAM tutorial, aho tugiye kureba uburyo ki twakora turning operation dukoresheje Fusion software, cyangwa se aho dushobora gukomandinga CNC dukoresheje Fusion software. Urugero hano tugiye kumanza tudesigning aga PS, tukiri hano muri design turabona ko dufite design, nyuma tuze kugakorera manufacturing. Hano tuze dufate sketch tu creating. Urugero reka mfate iyi plane ariyo front plane, nzano muri sketch command mfate line ya line, nyifate nshushanye. Urugero mfate aga PS koroheje ko ngiye kubereka ukuntu twakora step turning. Kucya ndashanya nta nubwo ari na ngombwa ngo nshireho dimension then existing sketch. Nyuma nze hano muri command manager, urugero mfate revolve, nze revolving profile to revolve selected axis, then selecting iyi line. Nindangiza nze nemeze okay. Hano noneho turabona ko iyi PS iri hano nayibonye, kamanze nze na applying yo chamfer kandi escape kuri keyboard. Mfate iyi face control ni holding ni face, nze nongere mfate iyi face, nyuma nze hano kuri fillet, chiro fillet kuri 4 edge, chiro fillet ya 2 mm, nkirike enter. Yes, turabona ko twadu face nadushizeho chamfering. Nongere nkande escape iriya rotate iveho. Noneho hano nshaka kuza nkarebera muri isometric. Urugero mfate front plane, nze hano kuri top turayibona, mfate left side garuke muri isometric, ariko urugero ngewe nkeneye right plane. Okay, nindangiza ubu ngiye gukora manufactures cyangwa se gucreatinga programming y'ukuntu nakora iyi PS. Nzano mfate design, nze manufacture. Ninza manufacture nje hano turabona dufite milling, manze nkirike hano mfate new setup yaje, kuko hano ngiye gukora length machine by turning PS. Twabonye ko ari cylindrical, genda aza selecting hano machine yari milling, mfate turning or milling. Okay, ndabona ko hano yajeho. Nyuma nindangiza then selecting machine hano mfate turning, hano irimo n'ubundi. Okay, so nta kibazo. Nze hano mve muri setup, ndabona ko hano zose zisetinze zirimo nazo nta kibazo. Hano stock ni iyi body, hano fixed nshobora kuza nkayireba, naza kuri relative size nshobora kuyongera iyi size, add stock, add to all side. Hano nshaka kugenda nongeraho milimetero ebyiri. Okay, kuri both axis cyangwa se kuri axis zose turabona ko ya stock yacu igenda yongera, ko stock tuvuga ni work piece. Okay, ngende nongeraho. Yes, ushobora kugira okay. Turabona ko ya stock yongeye. So noneho hano nanze mfate turning, urugero mfate facing, ya facing then selecting to ni selecting, then mfate hano genda aza kuri kano kamenyetso. Hano turabona ko dufite za turning zikirikeho zose. Nindangiza ngaruke hano kuri please, mfate iyi turning in general nyikirikeho double, nze nkore accept. Nongere select, ndabona ko ya 2 hano yayisizaho ku izi axis. Abatabibona turabona ko ya cutting 2 irakora facing operation yamaze kugera kuri axis. Okay,
nongere ngaruke muri isometric hariya, yes, nindangiza ngaruke hano, nta bindi settingaho bikomeye biragaragara. Geometry n'ubundi iriho, radius hano ubwo nshobora kuza ngafata okay, yes, nyuma nkagaruka hano kuri turning operation, mfate turning profile rough, nindangiza nze nabwo selecting tool, nubwo irimo hariya nari mbonye irimo ntabwo ari ngombwa kugira nongere nyi selecting, dore ni tool, inze mfate geometry hano n'ubundi iriho, nta kindi duhindura, yes, nze mfate hano kuri passes, naho nshagira ngo mbereke, nze mpindura hano kuri stock curve, murabona ko naho nta kibazo, nshobora nayo kwirekera gutya nta cyatuma idakora turning, ariko hano bitewe nuko ntaratangira gukora step turning, iyi no drag nshobora kuyikirika nkaba nyemeje kugira ize cutting tool, nikata hit ikora grooving. Gusa hano turareba tool path, iyi ni inzira cutting tool iraza iri kugenda yinjira mu iyi workpiece. Hano nze hano kuri Z nongere nyirebe muri isometric, cyangwa se nze nyi rotating tuyirebe neza, kande escape kugira ngo ya rotation iveho. Urugero nshaka gufata iyi setup maze gukora nkayikorera animation, nkayikirikaho, kaza ngakora simulate kugira tubashe kureba ese cutting tool ibyo turi gukora nimba irimo ibikora. Yes, turabona ko cutting tool hano ngabanye speed kugira ngo buri wese abirebe, nongere mfate setup, simulate kiri cyane, turabona ko facing operation irarangiye, hakurikiyeho ya turning operation, ariko ntabwo ndagera kuri grooving operation. Turabona ko ya cutting tool igenda ikatinga ya piece yacu, okay, turabona ko iyi katinga nubwo iri kugenda kuri speed ntoya, nshobora kuba nyahagaritse kamanza nongeraho ka speed kugira ngo yihute tubashe kubona operation ya workpiece dukeneye. So hano turabona ko yaje ikata ya piece, okay, so nshaka kuza nka removing ya simulation, kongera nkaza zoom, okay, nasoza kongera nkaza hano kuri turning operation, ngiye gukora grooving, ka selecting tool ya grooving tool, kirika hano ngafata iyi turning grooving, kayikirikaho double, kayemeza, okay, kongera accept. So nubwo ije hano ndaza hano kuri geometry, kuri front kirikeho mfate select, mfate iyi face ya hano, okay, nongere nze kuri back side kirikeho, nze mfate select, mfate iyi side ya hano, okay, nongere kirike iyi ya hano. Ni ukuvuga ngo ya tool ya grooving iraza ikore ku side ya hariya, nze nemeze, okay, nyuma nshobora nawe kuza nka animating grooving operation, gukora simulate kugira ndebe grooving. Turabona ko nayo yakozwe, nkaba nabakangurira gukora subscribe, comment, share ku channel kugira ngo tujye tubasha kureba ese design na manufacturing bibera he. Okay, murakoze cyane.